tugeze rero muri wa mwanya mwiza cyane enekereza ko abantu benshi babakeneye kumenya ngo hirya no hino harimo haravugwa ibiki mu byanditswe muri iyi mihanda wapi yatatse amashimwe umugabo we Prince Kid aravuga ati ni wowe wanjye dukuse ariko nibyo agishyiraho iyo post abantu benshi batangaye baravuga bati muracyabaho mukibaho ati twizere bega ubutumwa bwinshi bagiye bakira bamwe mugiye gusoma mwakumirwa ni abantu urabona ko babafitiye urukundo igishyika n'ibindi bati twizere yuko muri amahoro bati twizere ko imyaka yateganijwe nirangira muzaza rero Nyampinga w'u Rwanda wegukanye ikamba rya 2019 Iradukunda Elsa yongeye gushimira cyangwa se gushimangira urwo akunda umugabo we Prince Kid bamaze umwaka bakoze ubukwe nubwo kugeza uyu munsi batakibarizwa mu rw'imisozi igihumbi Miss Iradukunda abinyujije ku rukuta rwe rwa Instagram yabwiye umugabo we ko amukunda urukomeye aho yagize ati umwaka wose nda agukunda cyane bwana ishimwe na magambo yakiriwe n'abatari bake cyane kuko iminsi ibaye myinshi uyu mugore ndetse n'umugabo we batabarizwa ku butaka bw'u Rwanda nyuma yuko Ishimwe Dieudonné wamamaye nka Prince Kid akatiwe igifungo cy'imyaka 5 icyakora we n'umugore we bakaba bara amaze kuva ku butaka bw'u Rwanda cyangwa se mu gihugu cy'u Rwanda kwa 31 Kanama nibwo Miss Iradukunda Elsa yasabwe anakobwa ana Prince Kid imbere yuko kuwa mbere nzeri 2023 basezerana imbere y'Imana abakanakira abari batumiwe mu bukwe bwabo nyuma y'ukwezi kumwe gusa bakoze ubukwe urukiko rukuru rwakatiye Ishimwe Dieudonné uzwi nka Prince Kid igifungo cy'imyaka 5 rumuhamije ibyaha byo gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato no gusaba cyangwa gukora ishimisha mubiri rishingiye ku gitsina nisoma ry'urubanza umucamanza yavuze ko icyemezo cy'urukiko cyari igihano cy'igifungo cy'imyaka 16 icyakora bitewe nuko ari ubwa mbere Prince Kid akurikiranwe n'inkiko rwamugabanyirije igihano akatirwa imyaka 5 n'ihazabu ya miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda ngaye nguko arya bari barutse biravugwa ko bibarutse okay arya bamaze ameza ngaye babana umwaka amezi 12 ibyo ariko Masamba kuri wa gatandatu kandi nawe yakoreye igitaramo muri BK Arena ni igitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi bagiye batandukanye ariko batanyuzwe na serivisi bahawe agenze gute se harimo mushuti wawe Isimbi de Modo ntabwo yanyuzwe na serivisi yahawe ati ni gute umuntu agura amatike ya VVIP abantu bakamubwira yuko imyanya mwa abantu bishyuye kandi mu bisiko VIP aba hahenze nazanye abantu 12 bose ni iba ntibatwereka ko tugomba kwicara cyangwa se twari twaguze twari twafashe dusanga yicajwe ngo abashyitsi cyangwa se abari batumiwe mwe twebwe muratubwira ngo nidushaka ko twicara cyangwa ngo twitahire ariko bavuga babwira bakiriya bishyuye ariko ubuyobozi bwa BK Arena bwahise bwayintervena muri icyo kibazo bumushakira agomba kwicara ariko uwitwa Isimbi de Modo ntabwo yanyuzwe n'izo serivisi none nimba yari yarishyuye mbere kubera iki uwo mwanya we batari bawusevye yarishyuriye abantu 12 yarabishyuriye bose none se bumvaga yuko umwanya we niba wicazamo abandi wari bwicarahe
hakucya abantu bakabye akara ukabye nubwo ukabye ahangaha muri service ziba zigomba gutangwa ubugomba kabone niyo batinda kuza imyanya yabo yabigihari yego imyanya yabo yabigihari cyane cyane tumaze kuvuga ngo ntago turi buze nibasubizwa amafaranga ariko ibaze ngo nibashakaho bicara ngo cyangwa basubireyo bitahire iryo jambo rikava mu kanwa k'umuntu uri mu bategwa igitaramo muri serivisi baraho ibitaramo bya MTN wacu na muzika festival byari bitegerejweho kuze bitegerejwe kuzenguruka imiji umunani y'u Rwanda byatangiriye mu karere ka Musanze muri stade ubworoherane hari hakoraniye ibihumbi ibya abakunzi b'umuziki in kabisa aha nange nari mpari byari bimeze gute byari sawa cyane Isibo FM ndetse na TV abanyamakuru bayo nibo bari bihariye iki gitaramo nibo bari bihariye iki gitaramo cyane nka DJ Tricky abantu bamuze muri iBomb yakoranye na MC Buryohe ndetse na MC Bianca Baby nibo baraba MC DJ Tricky niwe waruri gucuranga cyangwa se niwe waruri gususurutsa abanyamusanze kabisa MC yaje kabisa hari harimo symphony band yacurangiye abahanzi hafi ya bose havuyemo Dani nanone niwe wizaniye bande yitwa Sonic band Kenny Solo niwe muhanzi wabanjirije abandi mbere yo kuva ku rubyiniro yasoreje ku ndirimbo ku musenyi ya nyakwigendera a Jay Polly uyu munsi kabisa wujuje uyu munsi kuri notariki ndabyibuka hari ku itariki ya kabiri z'ukwezi kwa cyenda nibwo yitabye imana nibwo twumvishije inkuru hashize imyaka ingahe ay imyaka ko yihiritse mwaka si wa kane no wa kane twari muri covid urakagenda ruzabone koko uzi kumara imyaka umuntu waramubuze bibaho cyane bibaho kuko akenshi noneho nk'aba stari hari igihe uba wumva yuko ahari abajya bavuga ngo ko nta muhanzi utasha njyewe hari igihe ntajya numvikana na zimwe mu mvugo zikoreshwa kuko wagiye aba yagiye kabisa andi makuru ajyanye n'imyidagaduro yitwa MC akaba na DJ Anita Pendo wari umaze imyaka icumi mu kigo cy'igihugu cy'itangazamakuru RBA yamaze gusezera ashima ibihe byiza yahagiriye cyane Anita Pendo yabwiye igihe ko yasezeye ku mpamvu ze bwite anaboneraho umwanya wo gushimira abo bakoranye bose muri RBA ati ni ibintu bidasanzwe kumara imyaka icumi mu kigo kimwe ni ibintu by'agaciro kuba uyu munsi ndi umwe muri bake bari bamaze iyo myaka yose nahigiye byinshi kandi baramfashije n'ahantu nubakiye izina mungukira n'ubumenyi ndashimira ubuyobozi bwa RBA ndetse n'abakozi bose twabanye Anita Pendo yavuze ko nubwo asezeye RBA mu gihe kiri imbere azatangaza ibindi yerekejemo Anita Pendo n'umunyamakuru wamamaye cyane mu itangazamakuru binyuze akaba n'umu DJ n'umuyobozi w'ibitaramo bikomeye hano mu Rwanda wabyakiriye ute uko nabibonye uko wabibonye kuko nanjye namubonye niko nanjye namubonye arasezeye ngiye na Gerard nawe yahise asezeye yesi rero bidatinze kuri uwo munsi uwitwa Gerard Mbabazi nawe yahise yandika ati nanjye ndahashimira
igihe maze muri RBA nawe yaramazemo imyaka 10. Bose ari 10. Babonye ko tarakomeza izi nkuru. Ejo buvuze imyaka 10 nibuka yuko ngo guhindura amafaranga biba hagati y'imyaka 10 umunani ni 10. Nkizi bahinduye note tuzatangira kwakira ejo. Ejo siho ku itariki 6. Uyu munsi ayo mafaranga agomba kurara ku mabanki. Abantu se tuyafite kuri za mobile money ntaribe. Ayaye, zira note cyacyo se. Ariko zira karaka note na muntu gafite we. Oya nawe. Nta muntu karageraho. Nawe. Aho yasha. Oya da ndakurahiye. Ariko kuvejo. Wende uba yafite. Na abakozi ba benere. Ubu bo bararifite. Bo barayafite. Sewe. Ndakurahiye. Nta muntu tuzeranye muri benere. Ariko ejo umuntu wese uzajya ujya kuri bank iyo mafaranga bazagera gute bazajya bamuha uzajya ujya kubitsa ayireye amafaranga ikindi hari abantu bakomeje kwibaza ngo aya mafaranga ngo abayafite bizagenda gute yarasanzwe arakomeza kuri arakomeza kuri nayo uko azajya agenda kacirwa muri banki ntazajya asohoka kugeza igihe bazatangaza ko wenda nk'igihe runaka bakavuga ngo aya mafaranga kugeza tariki nuko ya note y'ijana yagiye bati kugeza tariki niyi ntagazongera kugira gute gukoreshwa. Mu minota mike rero ndagira ngo nkubaze Jihad wende n'abantu badukurikiranye hirya no hino, imbuga nkoranyambaga zikwiye gukoreshwa gute? Imbuga nkoranyambaga ni ikibazo gikomeye nabonye hirya no hino kiri ikongera kugarukaho, by'umwihariko abakoresha urubuga haba Instagram haba YouTube haba n'urubuga rwa X. Izi mbuga nkoranyambaga ziri gukoreshwa gute jiha? Wowe urabona ziri gukoreshwa gute ukurikije ibiri kuziberaho muri iyi minsi, haba ari ibyavuzwe muri iki cyumweru, ibyagiye bitambuka, wowe urabona izi mbuga nkoranyambaga ziri gukoreshwa gute? Ni ukuvuga ngo imbuga nkoranyambaga cyangwa se social media zagakoreshejwe mu buryo bwiza, kuko turibuka ko niyo dusomye amateka dusanga ko imbuga nkoranyambaga cyangwa se itangazamakuru rikoze nabi ryangiza byinshi kandi itangazamakuru riri mu buyobozi bwa kane muri rubanda. Noneho nk'izi mbuga nk'imbuga nyine iyo turebye kera dusanga zaragize uruhare muri jenoside yakorewe abatutsi mu 1994. Ahangaha rero mu rwego rwo kwirinda ibyaha hakabayeho kuganirizwa kwa bamwe mu bazikoresha ndetse n'abashaka kuzigana, kuko kuri ubu umuntu araza akicara akavuga ikintu yishakiye cyangwa yiboneye. Kandi iyo uri gutanga nk'igitekerezo runaka ntago kiba kigomba kunyura abantu bose, ariko byibura nuza gutangaho igitekerezo akataka igitekerezo ntiyataka uwagitanze. Ahangaha nuko dore ikibazo gihari nuko batagishaka gutanga ibitekerezo, ahubwo bataka watanze iki igitekerezo. Wazana igitekerezo kugira ngo bakivugeho ugasanga niwe bagiye kwataka. Byaba byiza rero ugiye wataka igitekerezo uriya muntu yageze gute yatanze, kuko imbuga nkoranyambaga zikoreshejwe nabi zangiza byinshi kandi zikanangiza benshi. None se si nka kwa kundi nyine nko kuvuga ngo utangaje amakuru udafitiye gihamya cyangwa se amakuru y'ibihuha, kandi amakuru y'ibihuha yihuta vuba kurenza amakuru y'ukuri. Kuko nimba hari ikintu kibaho igihuha kiriruka. Rero njye mbabwira yuko izi mikoro dukoresha zimeze nk'inyundo ya kinubi. Cyakabaye byiza rero umuntu agiye ahagarara agatanga ibitekerezo mu mirongo migari, apana kwirebaho, kuko uba uri kubwira imbaga nyamwinshi cyane. Kuko ukamenya gutangaza ikintu ufitiye amakuru aho kugira ngo ibintu byose bizambye. Aha rero hakaganirijwe n'abantu baza muri social media, aha hakaganirijwe
bamwe mu bakoresha izi mbuga nkoranyambaga. Imbuga nkoranyambaga ni zimwe numwe mu muyoboro utambutsa amakuru ukanamenyesha. Ndagira ngo mbamenyeshe yuko itangazamakuru rigizwe n'ibice bigeze kuri bitatu, nge niko mbifata. Harimo kwigisha, kumenyesha ndetse no kwentertaininga. Kwigisha cyangwa se kumenyesha no gutangaza ibiri kuvugirwa wenda cyangwa se ibyabere hirya no hino, aho ni ukumenyesha. Ndavuga harimo amakuru uniki. Jia uziko radio zose uri kumva zo mu gihugu zijya kwa crisis yo gukora zagiye zisaba iyo kwentertaininga abantu cyangwa se bitewe n'ibihe twari tunyuzemo cyangwa se ibihe twavuyemo bya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Nta kindi kintu rero cyari kubasha komora ibikomere cyangwa se no kuba abantu bakongera kugaruka muri mudi y'ubuzima uretse amaradiyo. Hagombaga kuba hariho imyidagaduro, izo ndirimbo zihari zongera kwibutsa abantu urukundo, ndetse tugashyiraho wenda n'amadini n'amato amadini atandukanye. Rero uko u Rwanda rwagiye rukura muri bimwe ni nako rwagiye rukura mu bijyanye n'imyidagaduro iza gukura. Imyidagaduro mu gukura u Rwanda rubona ko nta kindi kindi bashyira imbaraga mu kijyanye na internet. Ubu u Rwanda muri aka karere cyangwa se u Rwanda muri Afurika ni rumwe mu bihugu bifite internet yihuta kandi internet ikora neza, sibyo Jia? Bivuze iki rero? Izi mbuga nkoranyambaga haba YouTube haba n'ibiki twagakwiye kuba dukora ibintu byigisha abantu cyangwa se ibigize ibifitiye abaturage akamaro. Ariko uyu munsi zirimo zirarengera ku ruhande rumwe biterwa n'abazikoresha. Niyo mpamvu iyo mudahawe nk'ubu ngubu mudahawe amarenga yobora ibintu birazamba. Umuntu ashobora kuza akavuga ibyo yishakiye yiboneye uko mbega yiboneye, kuko kuvuga uko ubyumva bitandukanye no kuvuga ibyo wishakiye. Hari ugutanga ibitekerezo mu mirongo migari, hari no kuzuga ukavuga ibyo ubonye. Ukavuga ibyo ubonye gute? Ni ukuvuga ngo hari inkuru hari inkuru ibihari, noneho ho kuza ngo uyivuge mu buryo buzima cyangwa se mu buryo abantu bari bubashe kumva ko ari ibitekerezo wowe utanze, ukagendera ku marangamutima. Ikintu kibyica bo birebaho, ntabwo bareba kuri iriya nkuru, nta nubwo bareba kubo bayihaye. Kuko ushobora kuvuga ikintu ukimajina yuko uri kubwira abantu bakuri imbere kandi abantu batega amatwi bumva. Kuko ni hahandi uzajya usanga urugero ugiye nko gukora inkuru ngo ubuyobozi bwasenyeye umuturage, noneho ugahita uza ukumvikanisha yuko abaturage baguwe, ubuyobozi bubamereye nabi buri kubasenyera inzu cyangwa amazu. Nturebe uti ni iyihe mpamvu yatumye iyi nzu isenywa, nturebe impamvu, ahubwo ukaza uvuga uti karabaye rero amazu barayamaze hariya da, inzu zirasenywa abayobozi iki n'ibiki baha barazisenye kandi nibyo kuba wabivugamo. Ariko se ni iyihe mpamvu iyi nzu yasenywa? Yubatse mu buryo butemewe n'amategeko cyangwa yubatse afite ibyangombwa? Niba yari batafite mu buryo butemewe n'amategeko yabitewe n'iki? Hari agasuzuguro ku buyobozi wagombaga kugana. Ariko buretse de bamwimye ibyangombwa, umwanzuro bako kugira gute? None ugahita ugaruka ku wasenye ko yubatse mureba mwari, urumva ko aho hantu hari ibyo wasize. Ubwo urumva umuturage uri bwumve ibyo bintu mu buryo butandukanye, ari ubyakira kimwe? Ntabwo bishoboka, ntabwo ari buze kuza kubyakira kimwe, ntabwo ari buze kuvuga takupu uyu muntu uzi utuzaniye iyi nkuru turabyumvise ko abayobozi bari kurenganya abantu bari kubasenyera. None se ni iyihe mpamvu? Urumva rero utanze amakuru atuzuye kandi iyo nkuru ihita yiruka. Umunyamakuru runaka yavuze yuko ahantu mu gace runaka bari gusenya amazu, noneho yongeyemo ko
abayobozi barenganya abaturage, abaturage baragowe barasenyerwa, ibyo bikaba ari byo byiruka. Nibumve yuko God River bamusenyeye kubera yuko ari kubaka mu buryo butemewe n'amategeko. Aha, aho ni hamwe. Reka rero tugaruke mu ko bavuga ko izi mbuga nkoranyambaga noneho ziri kubiba ikintu kijyanye n'urwango ruteye ubwoba kandi bigaragara. Nta munsi n'umwe umuntu wiyanga adashobora kubiba urwango. Umuntu wiyanga igihe cyose kuko umuntu atanga icyo afite. Ariko nanone ari igihe umuntu none avuge urukundo adafite nimba atarweretswe. Banza urwiyereke wowe. Kuko ntago banza we wikunde urwo rwango uri kuvuga, banza wowe banza wumve yuko nta rwango ugomba kwigirira, ikunde. Hanyuma ubwo uragira ngo umuntu akwereke urukundo yarakubyaye. Umuntu uzakwereke wenyine nkeneye kubahwa, sinkeneye gukundwa. Burya rero ntekereza ko umuntu ukubahara na gukunda kandi umuntu ukundana na kubaha, nta tegeko rihari risaba umuntu gukunda undi. Kuko ugukunda umuntu nine muhabwa na nyagasani. Jeha. Yego. Wibwira yuko iyo ne mutayifite cyangwa iyo mpano wakunda umuntu? Jeha. Ndakurahiye da. No uzi niyo ugiye mu mategeko, mu mategeko y'igihugu. Nta hantu harimo ngo uretse kuba warasomye Bibiliya cyangwa ugasoma Korani na gatigisimu. Ijambo ry'Imana rikadusaba gukundana. Ngo ukunde mugenzi wawe nko kugira gute? Wikunde. Ariko mbere ya byose ubanze ugire gute? Wikunde. Kuko umukunda ari uko wikunze. Na noneho tujye mu mategeko. Nta hantu mu mategeko harimo ngo kunda umuntu. Oya, ahubwo harimo ngo ubaha umuntu. Harimo kubaha. Kuko gukunda umuntu si itegeko, ariko kubaha umuntu ni itegeko. Ariko nitugenda ku mahame ya Bibiliya ajyanye no n'amarangamutima. Kunda mugenzi wawe nk'uko ugira gute? Wikunda. Ariko nta tegeko rihari. Kuko nimba ntasomye iyo Bibiliya, nimba ntaganiriye n'umuntu, nimba ubwanjye nanjye ntikunze, ni gute navuga ngo Jeha, uremera ko usabwa kugaragaza urukundo mu gihe cyose uri ku mbuga nkoranyambaga ukoresha social media n'itangazamakuru? Ndasabwa kugaragaza kubaha. Kuko hari inyuma hari abantu bagukurikiye, hari abantu bakureba, hari abantu bakumva. Banagukunda kandi. Uzi nanjye ku giti cyanjye nk'umuntu ukoresha social media. Nagiye muri social media niteze yuko hari umuntu uzankunda. Nanagiye muri social media ntiteze yuko hari umuntu uzagira gute? Uzanyanga. None iyo uvuze ngo abantu barankunda ubushatse kuvuga iki? Ngenda mfite abantu baba babingaragarije. Aha. Ariko buretse kandi noneho nanjye ubwanjye nkaba naragiye nikunze. Niyanze. Kuko ndamutse niyanze ndakurahiye da. Kuko iyo wumvise n'umuntu ugukunda wumva ko ari Imana igize gute? Ivuze. Kuko urukundo n'inema idahabwa na buri muntu wese ubonetse. Urukundo n'Imana itangaje. Uyihabwa n'amategeko, uyihabwa na nyagasani. Iyo utayifite ubwo kuko uragira ngo uzahingemo umuntu ikintu adashoboye. Muri social media rero birasaba kubaha umuntu, kuko kumukunda ntago ari itegeko. Niyo mpamvu nshobora guhita muri batanu umwe akambwira ati Jeha ndagukunda. Sinema afite hari ubwo babivugiye rimwe se? Ariko nawe urasabwa gusubiza. Nawe urasabwa gukunda Jeha, gukunda abantu. Uretse gatoya, ntabwo ushobora kwanga abantu. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, reka nifashishe Bibiliya. Uretse oya, ntunjyane muri Bibiliya. Ndayikujyanamo. Ntunjyane muri Bibiliya. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, Bibiliya si ihame, kuko ntemerewe kujya gusenga. Ngaho nyumvira kandi. Ni ukuri, Bibiliya ntabwo ari ihame. Ijambo ry'Imana riravuga ngo, nta rukundo icyo wakora icyo ari cyo cyose, udafite urukundo, byose ni impfabusa. Izi mbuga nkoranyambaga dukoresha amanywa nijoro, izi mbuga duhahiraho zidutunze bamwe na bamwe, nidutangira kuzizanamo ikintu kijyanye n'urwango tudakundana, niyo mpamvu nakubwiye Emmy, nakubwiye bitandukanye ibintu bibiri. Hari ukuba wowe wikunda, sibyo? Ni nka kwakwira uvuga ngo wifitiye icyizere ati cyane nanjye ndakikugiriye. Uri kumva? Wowe uzaba utikunda usabe kugukunda cyangwa nze nsabe kunkunda, uzabwirwa n'iki ko ntikunda? Ahangaha rero reka nkwereke, ni kwa kundi, niyo mpamvu niwinjira mu muyoboro wo kubaha umuntu bizaguha gute? Kumukunda. Turi kumvikana? None se ari urukundo no kubaha habanza iki? Habanza kubaha first of all.
kuko urukundo n'inema idahabwa na buri muntu wese ubonetse. Sinzi nimba ariko babivuga muzatubwira. Ese barabanza baravuga ngo babwiriza gukunda. Aha. Nicyo kintu pastera kwigisha. Kuki muri bibiliya batanditse ngo cyangwa se ngo pastera avuga ngo ubaha mugenzi wawe. Aravuga ngo niyo mpamvu mugenzi wawe kukukundira mu bibiliya. Kuko abantu bose ntabwo abantu bose bajya gusenga ngo iryo jambo baryumve. Urabyemera ko hari umuntu wiberaho nko ku myaka yanjye utaranahangara n'umuryango wa kiliziya cyangwa urusengero? Ndakurahiye da. Ariko akaba akavuga ati gerere ibi bintu ntabwo mbikunze cyangwa uyu muntu ntabwo mukunda ariko ndamwuba. Okay. Naho rero kuzana mama nku kubera iki batankunda. Waberetse iki se gituma bagukunda? Baha impamvu, hereza impamvu abanyarwanda ituma bagukunda. Yes, hereza iyo mpamvu. Reka twakire nk'abantu nka babiri cyangwa se umuntu umwe kuri telefone, baduhamagare kuri 0788 2034 93 batubwire izi mbuga nkoranyambaga turi gukoresha mwokabyaramwe. Igihe kirageze, nabonye abastari bagiye batandukanye, amakimbirane ari mu myidagaduro, amakimbirane ari muri showbiz. Igihe kirageze ko ibi bintu byarangira bikaba byafatirwa umwanzuro. Ntekereza ko izi mbuga nkoranyambaga nituzikoresha neza tuzabona ibyo twifuza.